Ntiyigeze ahamagara. Navuye ku muhanda wa kariya kapa ka 62, hano hantu bahita bamenya, sinzi impamvu. Niba ari ikibazo cya rino shuri duturanye, abantu bahita bahayoboka. Akabazo k'amatsiko, wowe utura hehe? Njyewe ntuye muri Kigali. Ahagana heza? Nko muri za Kicukiro gusa. Za Kicukiro. Ufite abana n'umugabo? Yego yego. Ahubwo ukuntu yambwiye ukuntu uzamufasha, numvaga ahubwo twazaza kubasura. Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema. Rugema yiyumvira neza, Rugema yumiwe akubera cya gihe aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, ni uko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza ntagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu ni mu bukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntago ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye? Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko atari yawe ni iyacu, kandi ikindi nubwo uri kubwira mama Cyusa nabi menye yuko mama Cyusa kuvuga ngo mama Cyusa iryo ni ishema, wowe rero ntabwo riri ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema. Rugema yiyumvira neza, Rugema yumiwe akubera cya gihe aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, ni uko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza ntagende Ntagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu nimubukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye. Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko atari yawe, ni iyacu. Kandi ikindi nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa iryo ni ishema, wowe rero ntabwo riri ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajye mu urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye umwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane. Nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki? Nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu nimubukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye. Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko kuko atari iyawe, ni iyacu. Kandi ikindi, nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa, iryo ni ishema. Wowe rero ntabwo ririya ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane. Nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi, kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu ni mu bukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntago ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye? Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo, menye yuko atari iyawe, ni iyacu. Kandi ikindi, nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa, iryo ni ishema. Wowe rero ntabwo ririya ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane. Nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende ntagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi, kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu nimubukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse, umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye. Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko atari yawe, ni iyacu. Kandi ikindi nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa iryo ni ishema, wowe rero ntabwo riri ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajye mu urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye umwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza yari kuvuga amagambo mabi cyane. Nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa? Ati humura, ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki? Nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi, kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu nimubukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse, umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye. Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko kuko atari iyawe, ni iyacu. Kandi ikindi, nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa, iryo ni ishema. Wowe rero ntabwo ririya ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza ari kuvuga amagambo mabi cyane nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi, kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu ni mu bukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye? Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko atari iyawe, ni iyacu. Kandi ikindi, nubwo uba uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa, iryo ni ishema. Wowe rero ntabwo ririya ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa? Iribagiza uyu munsi wa none yakaniye. Ndavuga gukanira, wenda ushobora kwibaza ngo yakaniye gute? Iribagiza ari kuvuga amagambo mabi cyane nyuma yaho Iribagiza yaje agasanga Rugema ari kumwe na mama Cyusa, yarangiza akabwira Rugema ati se Rugema ugarutse gutera ubwoba mama Cyusa, ati humura ubu ngubu none nta kintu wamukora kuko turahari nk'abana be ngo tumurwanirire. Ibyo byose ni ibintu Iribagiza yibwiriye Rugema yiyumvira neza. Rugema yumiwe akubera cyagiye aniga mama Cyusa, ntabwo yari azi ko wenda Iribagiza yari ari hafi yabyumvishije, cyangwa se asigaye abona yuko umubano wa mama Cyusa ndetse na Rugema wagiyemo agatotsi. Mama Cyusa rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, ari kuvuga ngo Rugema mbabarira. Impamvu ushobora kuvuga ngo buriya bwoba yabutewe n'iki, nuko Rugema yamubwiye ngo uzakoresha uko ushoboye kugira ngo nuza uriya Iribagiza nagende Ntagende mu cyaro. Rero ibyo ngibyo byaramunaniye, biza kurangira n'ubundi Iribagiza agiye mu cyaro abonana na nyina. Rero ibyo ngibyo nibyo mama Cyusa yari afite ubwoba, abona Rugema aje, abonye Rugema aje agira ubwoba, avuga ngo Rugema ahangaha si abagiye kungirira nabi, si abagiye kunyica, nkaba mfite ubwoba. Yahise abona rero Iribagiza aje, ubwoba buhita bugabanyuka, atangira amwikinga inyuma, amwihisha inyuma. Iribagiza abwira Rugema kuko amubwira amagambo mabi. Rugema yari amaze kubwira mama Cyusa ati rero mama Cyusa, iyi nzu yanjye ndagira ngo muyivemo kuko muri abagambanyi kandi ndabizi yuko ari mwebwe banze dufite. Ati rero kandi ubwo bwanzi bwanyu nimubukomeze nyuma yo kuva muri ino nzu, ngewe namwe tuzahangana. Mama Cyusa akavuga ati se ko twakwishyuye turava muri ino nzu gute? Ati ntago ibyo ngibyo ndi kubyumva, ndashaka yuko muyivamo. Ese mama Cyusa iriya nzu koko yemeye yuko agomba kuyivamo? Yabivuze umwana we Cyusa adahari, abivuga umugabo we Nkubito adahari, ibyo byose nagenda akabibakoza biragenda gute? Ese Rugema we se abahubutse umwanzi akaba agiye kumushyira hirya, bituma none umwanzi azashobora kumurwanya Rugema nabimenye? Ese Rugema ibi ngibi byo kuza abwira mama Cyusa ngo azamuvire mu nzu ni ibintu yavuganyeho n'umugore we? Ese Rugema niba yarabivuganye n'umugore we, umugore we yarabyemeje? Rero Iribagiza yahise abwira Rugema ati Rugema, iyi mitungo nubwo muri kwitwirukanamo menye yuko atari yawe, ni iyacu. Kandi ikindi nubwo uri kubwira mama Cyusa nabi, menye yuko mama Cyusa, kuvuga ngo mama Cyusa iryo ni ishema, wowe rero ntabwo riri ari ishema, gendana n'abana bawe. Kuko Rugema yamaze kuba, kuko Iribagiza yabwiye Rugema ati mbabarira umfate nk'imbeba nawe wifate nk'ipusi. Imbeba yashaka kumvikanisha yuko njyewe hagati yawe nawe hajyemo urwango, ntituzongere no kuvugana, ahantu hose tuzajya tunabari tujye twirukanka twese dutandukane. Ese ibi bintu koko Iribagiza arakomeza ahanganira na Rugema abishobore? Ni igiki yizeye uyu mwana w'umukobwa?